Nongeye kubasuhuza mbifuriza kugubwa neza, mwebwe mukomeza kutwereka ko muri kumwe natwe, mudahwema kutwereka ko mukunda ibyo dukora. Ndagarutse, tugiye gukomeza igitabo cyacu Umurage w'Amateka y'u Rwanda Gakondo. Mbere y'uko dukomeza ku by'ingomarenge n'amoko mu Rwanda, nagira ngo tubanze twibukiranye ku byo tuzi by'ibanze ku ngoma nyiginya. Ibi ni ngombwa kubanza kubimenya kuko bizakomeza kugaruka kenshi muri iyi nyandiko. Benshi bazi ko Gihanga wari umwami w'Abanyiginya ari nawe mwami wa mbere w'u Rwanda, nyamara tumenye ko ari umwami wa mbere w'ingoma nyiginya mu Rwanda. Gihanga yabaye koko umwami w'Abanyiginya w'igihangange kuva mbere y'uko arongora Nyamususa mwene Jeni, kandi akaba afite inkomoko ikurikira. Gihanga afite inkomoko ikurikira. Tugiye kumva igisekuru cya Gihanga. Gihanga wa Kazi ka Kizira cya Gisa cya Randa ya Mirano wa Kobo ka Kijuru cya Kimanuka cya Muntu wa Kigwisabizeze cya Nkuba. Ngibyo ibisekuru bya Gihanga bizwi uko byanditswe na Padiri Alexis Kagame. Nkuba we birumvikana ko atabayeho, kuko bashakaga kwerekana ko Gihanga akomoka ku ijuru ngo yitwe Ikimanuka. Ayo mazina ya Kijuru, Kimanuka, Muntu na Kigwi ni amazina y'umuntu umwe Sabizeze. Amazina amwe ashobora kuba ari amahimbano. Icyo nakoreye ubushakashatsi ni ayo navuze haruguru ya Sabizeze. Izina rishidikanwaho cyane, ubushakashatsi bugikomeza, ni Kizira. Mbere yo gukomeza ku ngomarenge nk'uko nabivuze haruguru, reka twibukiranye mu ncamake ku bana ba Gihanga, kuko imiryango ikomoka ku bana be iradufasha gusobanura amoko gakondo n'inzu. Ibisobanuro birambuye kuri aba bana n'imiryango ibakomokaho biratangwa bihagije hepfo tugeze ku ngoma nyiginya. Abana ba Gihanga bakomoka ku bagore be bazwi, twareba ku mugore we Nyamususa w'Umurengekazi, yabyaye uwitwa Gahima Kanyarwanda, ari we se wa Yuhi wa mbere Musindi. Uyu Musindi niwe Abasindi bose bakomokaho. Abandi bana ba Gahima bitwaga Abahima ku ngoma ya Mushambo, kuko benshi bari batuye mu Ndogo. Uyu mugore kandi yabyaye umwana witwa Sabugabo Kanyandorwa, ari we se wa Mushambo. Uyu niwe Abashambo bose bakomotseho. Arongera abyara kandi Mugondo Kanyabugesera, ari we se wa Muhondogo. Uyu niwe Abahondogo bose bakomotseho. Yaje no kubyara umukobwa amwita Nyiracyaba. Uyu ni umwana w'umukobwa wa Gihanga wavuzwe cyane mu ntekerezo z'u Rwanda. Abacyaba benshi bemeza ko bakomoka kuri uyu mubyeyi. Hakaba rero n'undi mwana we wavutse ku mugore we Nyangobero. Uyu ni umunyabungokazi. Yaje kubyara rero umwana umwe amwita Ngabo Kanyabungo wa mbere. Uyu niwe wakoze ingoma y'Ubunyabungo muri DRC, aho ubu hitwa Ubushi bwa Bukavu. Ku wundi mugore we witwa Nyiramirangwe babyaranye umwana witwa Gashubi. Gashubi ni se wa Gashingo. Uyu niwe Abashingo bose bakomotseho. Gafome we yibaniraga na Gashubi kandi nta muryango we uzwi mu Rwanda. Gashubi yari afite umuvandimwe babanaga ariko batavukana, barabanaga gusa. Kandi ikindi uwo Gafomo nta muryango we wigeze umenywa mu Rwanda. Gashubi yari yaragabiwe na Gihanga icye gice cy'igihugu ayobora. Icyo gice cy'igihugu kibarizwa hakurya y'Akagera muri Tanzania. Ibi byemeza ko igihugu cya Gihanga cyambukiranya aka Kagera. Hanyuma umugore we Nyirampigiye w'Umurengekazi yabyaye umuhungu amwita Rutsobe, wabaye umwiru mukuru ku ngoma nyiginya. Uyu niwe Abatsobe bose bakomotseho. Abiru bemeza ko yagabiwe i Gisaka akaza kuhavanwa no kuza kuyobora gakondo y'ingoma Rwoga, i Gisaka akahasigira igisonga cye nk'Umugesera Muzirankende. Ariko byageraho abakomotse kuri icyo gisonga. Bakagikukana burundu, aho babonye ko n'abakomoka kuri Gihanga bigize abami bigenga burundu. Ibi turaza kubivugaho birambuye ku ngoma nyiginya y'Abasindi. Iyi ngoma y'Abasindi niyo yonyine mu ngoma z'Abanyagihanga yanditsweho bihagije na Padiri Alexis Kagame. Amateka y'u Rwanda tugiye kuyandika mu ncamake agizwe n'ibice bikurikira: amoko gakondo n'ibihugu byayo, ingoma Renge ariyo y'Abarenge, ingoma Nyiginya, ingoma Gikoloni n'ingoma ya Repubulika. Ngaya amateka yacu. Njyewe ni ukumenera ingabo, ariko ibigwi byo ni ibya bene Kanyarwanda. Ngayo nguko. Ibyo ni bimwe mu byo tugiye gusoma muri iki gitabo cyacu. Mukunzi w'amateka gakondo, ntucikwe, ntucikwe. Tugiye tuzahita dutangira noneho dusoma ku gice cya mbere twabonye ko ari ingoma y'Abarenge n'amoko gakondo. Ejo niho tuzahera, ariko reka mbanyuriremo makeya ku ntangiriro. Reka mbanyuriremo. Ingoma y'Abarenge b'Abasinga ntabwo yavugwaga cyane, ariko mu bitaramo no mu biganiro bibera mu ngo nimugoroba, abasaza batuganirira ku buhangange bw'Abarenge. Abarenge ntabwo bakunze kuvugwa, ariko nimugoroba mu biganiro byabaga nimugoroba, abasaza rwose baradufataga bakatuganirira ku buhangange bw'Abarenge. Iyi ngoma ntaho yigeze yandikwa, kereka gusa aho Padiri Kagame ayica amarenga avuga ingoma y'ubwiru Rwoga. Iyi ngoma y'Abarenge nabanje kubyumva nk'umugani nkiri umwana muto. Abana benshi bakiri bato bakunda gusaba ba sekuru na ba nyirakuru ngo babacire imigani cyangwa bababwire inkuru yabashimisha. Akenshi umukecuru akubwira udukuru dushimishije n'imigani nk'iya Semutungirankoko. Umusaza yibanda ku ngoma zabayeho n'intambara barwanaga. Mu mwaka w'1957 niho umusaza Nteziryayo wo mu karere ka Nyaruguru yantekerereje ubuhangange bw'Abarenge, yemeza ko aribo na Ruganzu Ndoli bazanye ubucuzi bw'ibyuma. Ubwo yemezaga ko Ruganzu wa kabiri Ndoli ari we wari uzi ubwenge nk'ubw'Abarenge. Amafuni y'amasuka y'Abarenge yari akiboneka henshi mu mirima, aho bayarundaga hamwe n'amabuye ku nkengero z'imirima. Ayo mafuni narayabonye ahantu hanyuranye mu karere ka Nyaruguru, mu mudugudu wa Bunge no mu Kibu cy'Abasinga cyegamiye ibisi bya Nyakibanda. Kugira ngo umenye ingoma y'Abarenge, ni ngombwa kwifashisha ibyo tuzi ku ngoma y'Abasindi. Iyi ngoma y'Abasindi niyo iduha iby'ibanze byerekana ubuhangange bw'Abarenge. Uwo ni umubonyo nari mbahaye ku itangiriro. Ejo tuzaza dukomeza tureba uko byari bimeze. Umukunzi w'amateka gakondo rero, komeza ukore subscribe, ukore like, ukore na share, kugira ngo tubashe kwigana amateka n'abandi bakeneye kuyiga. Ushobora gusanga mu bo muziranye, mu nshuti zawe, harimo benshi baba bashaka kuyiga, bashaka kuyasoma, bashaka kuyumva, ariko ntabwo abantu twese tugira impano zo gusoma cyangwa ngo tube dukunda gusoma twese. Harimo n'ababa bakunda kumva. Niyo mpamvu rero nimba ubashije kubyumva, ari ngombwa kubisharinga kugira ngo n'abandi babyumva bakumva bashaka kwiga amateka, bakunda amateka. Hari n'abayakunda cyane rwose. Mujye muza twigane amateka. Ndagushimiye rero, mukunzi wacu, naho ubutaha. Maze Rwabugiri.